Amahoro y'Imana abane nawe, nguhaye ikaze muri uyu mwanya mwiza w'incamake y'icyigisho tumaze iminsi twiga iki cyumweru cyose, icyigisho cy'avango isoko y'ubugingo. Cyari icyigisho cyiza cyane, twabonye ko isoko y'ubugingo ari Yesu Kristo. Icyo kwibuka cy'avango ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data ntamujyanye. Aya magambo yabonekaga muri Yohana 14:6. Iki ni cyo kwibukwa, ni isomo ryari ishingiro ry'iki cyigisho cyose cyavuga ngo isoko y'ubugingo. Twabonye ko Yesu Kristo ari we nzira n'ukuri kandi n'ubugingo, bivuze ko nta muntu ujya kwa data atamujyanye. Ni we nzira twawe tugomba kunyuramo kugira ngo tugere kwa data, ndetse nawe ugeze kumenya data keretse Yesu Kristo niwe waje kumenyekanisha se. Bityo Imana data niyo mutanga bugingo, kandi ubwo bugingo tububona binyuze mu mwana wayo ari we Yesu Kristo, ko yitanze ku musaraba tukabona ubugingo buhoraho. Ingingo ya ndiho yagaragaye cyane umutumwa bwiza nk'uko twabibonye bwanditswe na Yohana, ndetse no mu isomo ry'icyo kwibuka cy'iki cyumweru tumaze gusoma rigaruka kuri iyo ngingo ivuga ngo ni ngenzira n'ukuri n'ubugingo. Ndiho ni umucyo w'isi, umutsima w'ubugingo, irembo cyangwa umuryango inama zinjiramo, umwungeri mwiza n'uruzabibu n'umuzabibu w'ukuri. Muri iki cyumweru rero twaje kubona ihishurwa ry'Imana nk'uko twarihawe muri Yohana, kandi muri iki cyumweru twarushijeho gucukuma tureba impamvu yatumye abantu bamwe na bamwe banga kwakira Yesu, nubwo hari bihamya bihagije byagaragazaga ko Yesu ari Mesiya. Ndetse kandi twize iki gitekerezo kugira ngo dusobanukirwe n'uburyo twakwirinda gukora ikosa nk'iryo, ndetse tugere no ku bantu bari kujya muri ako kaga ko gukora ikosa nk'iryo. Rero ntabwo twe gukora ikosa ryo kwanga Yesu Kristo, kuko tubona ibihamya byinshi bimuhamya, kuko twabibonye ko ari uwavuye ku Mana, ndetse niwe tuboneramo agakiza. Mu ngingo yavuga ngo muri we harimo ubugingo, yari ingingo yo kuwame, twabonye ko muri Yesu Kristo harimo ubugingo nubwo abantu batamwakiriye. Muri we harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Ubugingo buvugwa ni ubugingo mvajuru kandi bwihagije. Amen. Kubera ko Yesu afite ubugingo muri we, ashobora kuba kubutanga akongera akabusubirana. Niyo mpamvu Kristo niwe wenyine wagomba kuducungura, naho undi muntu wari ufite ubwo bushobozi, kuko niwe wenyine washoboraga gutanga ubugingo ndetse akanabusubirana. Ngo kandi kubera ko afite ubugingo muri we, abasha kubuha uwo ashaka. Geranya na Yohana 14:9 ndetse na Yohana 5:21. Twabonye ko ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana ni ukuvuga ijanisha rya 25 ry'imikoreshereze yaryo mu isezerano rishya. Mu Yohana 1:4-5 tubona ko si byo kagaza isoko y'ubugingo kuri uyu mubumbe wacu. Iryo jambo rinafitanye isano n'agakiza. Amen. Rero muri Yesu Kristo harimo ubugingo. Kristo yaje kutumenyesha se, kuko ni Imana ahubwo umwana w'ikinege uri mu gituza cya se niwe wayimenyekanishije, nk'uko tubona muri Yohana 5:18. Binyuze mu kureba imico ya Yesu dushobora kubona imico ya Data. Rero muri Yesu Kristo harimo ubugingo, twarabibonye. Ingingo yo kuwa kabiri yari ingingo ivuga ngo amagambo y'ubugingo buhoraho. Imvugo ubugingo buhoraho cyangwa andi magambo afitanye isano n'aya agaragara inshuro zigera kuri 17 mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana. Iri jambo ntabwo rigaragaza kubaho kw'imyuka cyangwa umugabane w'ikiremwa kizahoraho cyangwa ikindi gitekerezo kidasanzwe, ahubwo risobanura imbaraga itanga ubugingo izana agakiza n'ubusobanuro bwo kubaho kwacu uyu munsi, ndetse no mu gihe kitagira iherezo bw'umwami wacu azabagarutse. Amen. Iyi ngingo ivanga amagambo y'ubugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho si imyuka, si ibintu biri aho ngaho cyangwa imyuka tujya twumva umuntu akaba yabaho ubudapfa, ahubwo ni ijambo rikomeye ryerekeza ku gakiza tubona muri Yesu Kristo. Aho tubonamo ibyiringiro by'uko uwizera Yesu Kristo afite ubugingo buhoraho. Yego, mu isi tubasha gupfa, ariko
uwizera Yesu Kristo nubwo yapfa azazukira kubaho ubwo Kristo azaba agarutse ni ubugingo buhoraho tubonera muri Yesu Kristo. Kandi Petero na yahamije ibyo ngibyo ubwo Yesu yamubazaga, Yesu Kristo amubaza niba nabo bagiye kumuvaho, n'igihe abantu benshi bari bavuye kuri Yesu Kristo bari abigishwa be, ubwo bari babonye ko ibyo bashaka batabibonye nyuma yo guhaza abantu 5,000. Nuko Petero asubiza Yesu Kristo amubwira ko batamuvaho kuko ari we ufite amagambo y'ubugingo buhoraho. Amen. Kwa gatatu yavugaga ngo kwizera no kuvuka bushya. Twabonye ko abizera kandi bakemera umwana nka Mesiya bahabwa ubugingo buhoraho. Yohana nawe ashimangira akamaro ko kwemera cyangwa kwiringira ijambo Yesu yavuze. Mwuka wera niwe wemeza imitima. Amen. Rero mu nsanganyamatsiko tubona muri Yohana, tubona ko Yohana atwandikira iki gitabo, yatwandikiye ubutumwa bwe kugira ngo twizere Yesu, kandi kugira ngo binyuze mu kwizera tubashe kugira ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu. Amen. Rero kwizera kuvugwa na Bibiliya gushingiye ku murimo wa Mwuka Wera utuye mu mitima yacu. Ni urufatiro rwo kwizera kwacu. Kwizera ni umugisha ukomeye ijisho ribona, ugutwi kumva. Ni amagambo yari yanditse yanditse mu gitabo cyitwa Heavenly Place, page 104. Imitekerereze ya kimuntu mu kwizera ivuga ko tugomba kubanza kubona urufatiro icyo kwizera gushingiraho. Nyamara twabonye ko kwizera ari rwo rufatiro n'andi rufatiro dukeneye. Dutangira ku rufatiro rwo kwizera, maze tugahera kuri urwo rufatiro tugakura mu gusobanukirwa ndetse n'ubuntu. Rero kwizera bitugeza ku kuvuka bushya. Iyo twizeye Yesu Kristo tuvuka bushya, tubibyaremwe bishya, maze tukabaho imibereho itsinda umunsi ku wundi. Ingingo kwa kane twabonye ko yavanga kwanga soko y'ubugingo. Muri iyi ngingo twabonye ko amagambo akomeye cyane kandi ababaje Yohana yanditse avuga uburyo abantu banze Yesu Kristo, ngo uwo mucyo uvira mu mwijima ariko umwijima ni wawumenya, ndetse ngo yari mu isi ndetse niwe wayiremye, nyamara abisi ntibamumenya. Jaje mu bye ariko abe ntibamwemera. Amagambo ari muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 5 wa 10 na 11 ndiho yanzwe na benshi mu bantu be. Kuko twabibonye, twabonye ko muri iki cyumweru twagombaga kubona abantu bagiye banga Yesu uburyo bamwanze, nyamara ibihamya byari bari byinshi bigaragaza ko ari Imana ndetse ari Mesiya wagombaga kubahagakiza. Ariko abamwemeye bakizera izina rye bahabwa ubugingo buhoraho. Rero kwanga soko y'ubugingo bitugeza ku ngaruka ikomeye cyane yo gucirwaho iteka. Kuko twabonye mu ngingo yo kwa gatanu w'isabato ivuga ngo gucirwaho iteka, twabonye ko umwizera ntacirwaho iteka, utamwizera amaze kuricirwaho kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege. Umuntu wese ukora ibibi yanga umucyo kandi naza mu mucyo ngo ibyo akora bitamenyekana, ariko ukora iby'ukuri niwe uza mu mucyo ngo ibyo akora bigaragare ko byakorewe mu Mana. Yohana 3:18 kugeza ku 21, ndetse tubijyanye no muri Yohana 3:10. Mu nyungu yo gucirwaho iteka igihe cyose twanze soko y'ubugingo, igihe twanze Yesu Kristo ducirwaho iteka biturutse ku kwanga ukuri kw'ijambo ry'Imana. Rero nk'uko Kristo yatsinze ikigeragezo mu butayu nyuma y'iminsi 40 atanywa, agatsinda gushidikanya, najye mu mujyo w'abakurambere bacu bo baguye mu mutego wo gushidikanya, dukwiye gufata urugero kuri Yesu Kristo. Yatsindishije, handitswe ngo yatsindishije amagambo y'ijambo ry'Imana. Natwe nicyo dukwiye gutsindisha. Dukwiye kwizera Yesu Kristo kandi tugatsindisha, handitswe ngo igihe cyose twemeye kuyorwa n'imbaraga y'Umwuka Wera kandi Yesu Kristo akaba mu mibereho yacu, twemeye kuyorwa nawe, tuba dutsinze gucirwaho iteka. Ntabwo tuzacirwaho iteka, ahubwo utizera uwo mwana, utizera Yesu Kristo, niwe uzacirwaho iteka. Ingingo isoza yo kuwa gatandatu tariki 29 Ugushyingo, ariyo y'uyu munsi, ivuga ibindi byo kwigwa no kuzirikanwa. Batubwiye gusoma igitabo cyanditswe na Ellen White cyitwa Ifuzwe Byose, ingingo ivuga iby'Imana iri kumwe natwe, page 16 na 19, n'ingingo ivuga iby'imitekerereze ihabanye, page 176.
ubwo yarekaga icyubahiro cye akambara ubumuntu. Kristo yagaragaje imico itandukanye n'iya Satani, ndetse yakomeje kumanuka hasi cyane mu buryo bwo kwicisha bugufi. Afite ishusho y'umuntu, yicisha bugufi, araganduka, ndetse niyanga no gupfa, ndetse urupfu rwo ku musaraba. Abafilipi igice cya kabiri umurongo wa munani. Nk'uko umutambyi mukuru yiyamburaga umwambaro we w'icyubahiro agakora umurimo w'ubutambyi usanzwe yambaye ikanzu y'igitare, ni nako Kristo yafashe kamere y'umugaragu atamba igitambo, we mutambyi, we gitambo. Amen. Ibicumuro byacu ni byacumitiwe, yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu, igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we. Yesaya 53:5. Kristo yakorewe ibyari bidukwiriye kugira ngo natwe dukorerwe ibyari bimukwiriye. Yazize ibyaha byacu atigeze agiramo uruhare kugira ngo tugirwe abere binyuze mu gukiranuka kwe tutigeze tugiramo uruhare. Yapfuye urupfu rwari urwacu kugira ngo duhabwe ubugingo bwari ubwe. Amen. Imbyimba ye ntiyadukirisha. Ellen G. White, Wifuzwe Byose, page 17:18. Aya magambo dusomye mu bindi byo kwiga no kuzirikanwa aragaragaza uburyo Kristo ari we soko y'ubugingo, uburyo kandi yaciye bugufi cyane, ndetse ibyari bidukwiriye bikamukorerwa. Twonye ko ari we wenyine ushobora gutanga ubugingo ndetse akabwisubiza. Abamarayika ntabyo bari gushobora, ndetse na Satani ubwe wihamyaga ko ari umuntu ukomeye ntabwo yashobora gushobora kuducungura uretse gusa kutujyana mu rupfu. Kristo wenyine ni dukwiye kwizera, kuko ari we mutanga bugingo, ni ubasha gutanga ubugingo kandi akabwisubiza. Ni we wenyine udufitiye impuhwe. Igihe cyose twemeye kumwakira nk'umukiza wacu, tubasha kubona ubugingo buhoraho. Tuba tuvuye mu rupfu tugeze mu bugingo. Hazaza hacu hashingiye ku kwizera Kristo n'amagambo ye y'ubugingo. Amen. Adamu na Eva bashidikanyije ukuri k'ubwenge bw'Imana, kandi tuzi umusaruro byatanze. Hari n'izindi ngero nyinshi zo mu byanditswe byera z'abantu bagezweho n'ingaruka zo kutizera kwabo. Nyamara Yesu ari we Adamu wa kabiri yanesheje binyuze mu kwizera amagambo ya se yo kwemeza isano iri hagati ye na se. Uwo mushyikirano ni wo Satani yarwanyije ubwo yageragezaga Yesu mu butayu avuga ati, niba uri umwana w'Imana bwira aya mabuye ahinduke imitsima. Yohana 4:3. Igisubizo Yesu yamuhaye kiri ku murongo ukurikiraho kigira giti, handitswe ngo Mateyo 4:4. Bityo ibi biduha urugero rw'uburyo natwe tugomba kwizera ijambo ry'Imana. Tugomba kwizera ijambo ry'Imana kandi tugatsindisha handitswe ngo, nibwo tuzabasha kwakira soko y'ubugingo ari Yesu Kristo mu mibereho yacu, kandi nibwo tuzakura tukaba bashya muri Kristo Yesu, ndetse ubwo Kristo agiye kugaruka tukazabona ubugingo buhoraho. Imana mahoro ibane namwe. Izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.